Twiga Kinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Kinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri umwaka wa kabiri w'amashuri abanza ndabasuhuje. Ni Josue Murengezi umwarimu wanyu w'isomo ry'Ikinyarwanda kuri radiyo. Abana, mwakoze umukoro nabasigiye ubushize. Nizere ko mwese mwawukoze. Nyuma y'iri somo muze kwereka umuntu mukuru muri kumwe kugira ngo abakosore. Nizere ko abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu bari hafi kugira ngo babafashe. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha kugira ngo mubashe kwiga neza. Uyu munsi rero turaza gukora ibikorwa bitandukanye. Turaza kwibukiranya zimwe mu nkuru twize ubushize, ndetse tunasubiramo imwe mu bihekane twize. Murasabwa gutega amatwi mwitonze mukurikiza amabwiriza ndajya mbaha. Muriteguye? Ngaho nimureke dutangire. Mu masomo yatambutse nabasomeye inkuru zitandukanye. Twiga Ikinyarwanda. Babyeyi, niba mushobora kugera kuri murandasi, mwajya ku rubuga rw'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB, ari rwo e-learning.reb.rw. Mukareba igitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri ku rupapuro rwa 40 n'urupapuro rwa 41, ndetse no ku rupapuro rwa 46 n'urupapuro rwa 47, ukabona inkuru twasomeye abanyeshuri ubushize. Niba kandi utabashije kujyayo, ntacyo bitwaye kuko n'ubundi uraza gushobora gufasha umwana wawe gukurikira isomo. Mutega amatwi y'inyigisho. Mwaba mwibuka suko inkuru ebyiri duheruka kwiga zaba zitwa? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe amazina y'izo nkuru. Niba uri wenyine nabwo kandi wavuga amazina y'izo nkuru mu ijwi riranguruye. Ni byiza cyane. Inkuru duheruka kwiga nebyiri arizo Masenge yiteje imbere n'indi yitwa Tubifate neza. Ubu noneho tugiye kwibukira amasomo twigiye muri izo nkuru twize. Abana, ni irihe somo twakuye mu nkuru Masenge yiteje imbere? Reka nsubiremo. Inkuru Masenge yiteje imbere yatwigishije iki? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo wakuye muri iyo nkuru. Ni byiza cyane. Twabonye ko tugomba kujya dukora imirimo yo kuduteza imbere. Niba ari iki gisubizo mwari mwabonye, ni byiza cyane. Reka noneho tujye ku nkuru ya kabiri. Ni irihe somo twakuye mu nkuru Tubifate neza? Reka nsubiremo. Inkuru Tubifate neza yakwigishije iki? Ngaho bwira n'ubundi umuntu mukuru muri kumwe isomo wakuye muri iyo nkuru. Murakoze cyane. Mu nkuru Tubifate neza, twizemo ko tugomba kujya dufata neza ibikoresho byo mu rugo. Ayo rero namwe mu masomo meza twakuye muri izo nkuru duheruka kwiga. Nizere ko buri wese arimo kuyakurikiza. Ndabeshya? Ndakunda gusoma mbiha umwanya uhagije. Gusoma ufata neza ibitabo, ababyeyi bamfashe, mwarimu na wamfashe, inkuru nziza mudusomera zidukundisha gusoma, kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi, ngaho nimuduhe urubuga rwo gusoma. Bana tujye dukunda gusoma, njye buri munsi mfata imiti.
rero tugiye kandi gusubiramo ibihekane bibiri duheruka kwiga. Abana, muze gukurikira amabwiriza ndajya mbahaya buri gikorwa tuza gukora. Sibyo? Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, ibihekane tugiye gusubiramo abana muri iki kiganiro biboneka mu gitabo cy'Ikinyarwanda cy'umunyeshuri cy'umwaka wa kabiri ku rupapuro rw'ijana na cumi n'urupapuro rw'ijana na cumi n'eshanu. Niba umwana ataragitahanye muhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rw'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda rwitwa e-learning akadomo rebu akadomo rwa. Niba ubasha kugikuraho, wakireba tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Muribuka bimwe mu bihekane duheruka kwiga? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe ibihekane duheruka kwiga. Ibihekane duheruka kwiga ni gwa na sha. Rika dutangire ku gihekane gwa. Muribuka ko igihekane gwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri. Igihekane gwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri ga na wa. Tugasoma gwa. Dufatanye gusubiramo igihekane gwa. Mureke ntangire. Igihekane gwa. Dufatanye gusubiramo twese igihekane gwa. Ngaho gisubiremo wenyine. Noneho ndasaba buri wese gushaka amagambo arimo igihekane gwa. Ashobora kuba kandi amazina y'ibintu bibari hafi cyangwa se amazina y'ibikoresho byo mu rugo. Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe amwe muri ayo magambo wabashije kubona. Murakoze cyane. Amwe mu magambo mushobora kuba mwabonye arimo igihekane gwa harimo ubugwari, mugwiza, mugwaneza n'ayandi. Kwiga Ikinyarwanda. Igihekane cya kabiri twigiye hamwe ni nsha. Ese abanyeshuri, igihekane nsha kigizwe n'izihe ngombajwi? Igihekane nsha kigizwe n'ingombajwi eshatu. Na, sa, na ha. Tugasoma nsha. Dufatanye gusubiramo igihekane nsha. Mureke ntangire. Igihekane nsha. Dufatanye gusubiramo twese igihekane nsha. Ngaho gisubiremo wenyine. Mureke noneho dukore umwitozo wo gushaka amagambo arimo igihekane nsha. Buri wese n'undi nashaka amagambo arimo igihekane nsha. Ashobora kandi kuba amazina y'ibintu bibari iruhande cyangwa se n'amazina y'abantu. Ngaho rero bwira umuntu mukuru muri kumwe amwe mu magambo ushobora kuba watekereje. Murakoze cyane. Amwe mu magambo mushobora kuba mwabonye arimo igihekane nsha harimo inshundura, inshuro, nshuti n'ayandi. Nsomera ku ishuri ndetse n'iwacu ndasoma ibitabo byanjye bifata neza uko bikwiye kandi nsinda andi masomo kuko nzi gusoma. Ababyeyi banjye barezi namwe bayobozi kudufasha kumenya gusoma. Aheza hejo hacu tuzahakesha gusoma. Bana tujye dukunda gusoma. Nge buri munsi mfata iminota cumi n'itanu nasoma ibitabo. Abana bazi gusoma neza nibo batsinda amasomo neza. Ubu noneho tugiye gukina ka gakino kacu mumenyereye ko kuzamura ibikumwe no kubimanura. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri. Ndajya mvuga ijambo nitonze, nimwumva harimo igihekane gwa cyangwa nsha,
urazamura ibikumwe byawe. Numva kandi mu ijambo mvuze nta gihekane gwa cyangwa nsha kirimo, uramanura ibikumwe byawe. Reka duhere ku gihekane gwa. Twiga Ikinyarwanda. Nubundi ndajya mvuga ijambo nimwumva ririmo igihekane gwa, murebeshe ibikumwe byanyu hejuru. Nimwumva kandi nta gihekane gwa kirimo, murarebesha ibikumwe byanyu hasi. Munkurikire uko mvuga iri jambo rya mbere. Umugwegwe. Reka nsubiremo. Umugwegwe. Ngaho nimurebeshe ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mubirebeshe hasi. Nizere ko mwarebeshe ibikumwe byanyu hejuru, kuko ijambo umugwegwe ririmo igihekane gwa. Ijambo rikurikiyeho ni kugwa. Reka nsubiremo. Kugwa. None sabana, ibikumwe byanyu mwabirebesheje. Nizere ko mwese mwabirebesheje hejuru, kuko mu ijambo kugwa harimo igihekane gwa. Ijambo rya nyuma ni umuririmbyi. Reka nsubiremo. Umuririmbyi. None sabanyeshuri, ibikumwe byanyu mwabirebesheje hasi. Nibyo koko ijambo umuririmbyi nta gihekane gwa kirimo. Murakoze cyane. Mureke dukomereza agakino kacu ku gihekane nsha. Twiga Ikinyarwanda. Munkurikire mwumve uko mvuga ijambo rya mbere. Ijambo rya mbere ni nshobora. Reka nsubiremo. Nshobora. Ngaho nimurebeshe ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mubirebeshe hasi. Ibikumwe byanyu mwabirebesheje he? Nizere ko ibikumwe byanyu mwabirebesheje hejuru, kuko mu ijambo nshobora harimo igihekane nsha. Mureke dukomeze n'ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni nshimiye. Reka nsubiremo. Nshimiye. Mwazamuye ibikumwe byanyu cyangwa mwabimanuye? Nizere ko mwazamuye ibikumwe byanyu, kuko ijambo nshimiye harimo igihekane nsha. Ijambo rya nyuma ni ishyo. Reka nsubiremo. Ishyo. None se abanyeshuri, ibikumwe byanyu mwabirebesheje? Nizere ko mwese mwabirebesheje hasi, kuko mu ijambo ishyo nta gihekane nsha kirimo. Murakoze cyane. Dukurikijeho umwitozo wo kwandika ibihekane gwa na nsha. Nizere ko buri wese yibuka ko igihekane gwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri, ga na wa, tugasoma gwa. Naho igihekane nsha kigizwe n'ingombajwi eshatu arizo na, sa n'ingombajwi ha, tugasoma nsha. Ndifuza noneho ko buri wese afata agakeke cyangwa urupapuro n'ikaramu. Noneho ku murongo wa mbere utambitse, yandika igihekane gwa inshuro eshanu. Naho ku murongo wa kabiri, ahandika igihekane nsha inshuro eshanu. Reka mbashyiremo aka karirimbo mu gihe murimo gukora umwitozo wo kwandika. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima, ntiwajijuka utazi gusoma. Shout.
urubuga nsome. Nizere ko mwarangije. Ngaho rero nimwereke umuntu mukuru muri kumwe abarebere ko mwabikoze neza. Kuba afite ibitabo by'umunyeshuri by'umwaka wa kabiri, muze kureba ku rupapuro rw'115 niba igihekane gwa mwacyanditse neza. Mwongere kandi mureke ku rupapuro rw'110 murebe niba igihekane nsha mwacyanditse neza. Byiza cyane. Mwakoze gukora umwitozo wo kwandika ibihekane gwa ndetse na nsha. Ubu noneho rero tugiye kwandika amagambo arimo ibihekane gwa na nsha. Turabikora dute rero? Ndajya mvuga ijambo inshuro eshatu. Noneho nimvuga ngo ngaho nimwandike, buri wese ahita ryandika. Ijambo rya mbere ni umugwegwe. Reka nsubiremo. Umugwegwe. Nanone umugwegwe. Ngaho nimwandike. Ijambo rya kabiri ni kuvugwa. Reka nsubiremo. Kuvugwa. Nanone kuvugwa. Ngaho nimwandike. Ijambo rya gatatu ni kugwa. Reka nsubiremo kugwa. Nanone kugwa. Ngaho nimwandike. Ubu noneho mugiye kwandika amagambo arimo igihekane nsha. Ijambo rya mbere ni nshobora. Reka nsubiremo nshobora. Nanone nshobora. Ngaho nimwandike. Ijambo rya kabiri ni inshira. Reka nsubiremo inshira. Nanone inshira. Ngaho nimwandike. Ijambo rya gatatu ni benshi. Reka nsubiremo benshi. Nanone benshi. Ngaho nimwandike. Ngaho rero nimusomere ayo magambo mwanditse umuntu mukuru muri kumwe, kandi muyasome muyakoraho. Muze kureba mu bitabo byanyu ku rupapuro rw'115 ndetse n'urupapuro rw'115 murebe ko ayo magambo mwayanditse neza. Umuntu mukuru wundi muri kumwe yagufasha kureba niba wabikoze neza, hanyuma akagukosora. Abana, nizere ko iri somo tumaze kwiga ryabashimishije. Dutege amatwi umukoro. Mukomeze rero mutekereze andi magambo arimo ibihekane nsha na gwa, muyandike nyuma ya rino somo. Ayo magambo mwanditse muze kwereka abantu makuru muri kumwe kugira ngo babakosore. Ku bafite ibitabo kandi hari imyitozo iri ku rupapuro rw'110 n'urupapuro rw'115 nayo mugerageze kuyikora. Mbifurije amahirwe masa. Babyeyi namwe, turabakangura gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Nimumfashe dushimire UNICEF yatwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvishe muri iki kiganiro. Mwakoze cyane kubana natwe. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somo Menye. Kwiga Ikinyarwanda.
Iki cyari kiganiro twiga ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID so mumenye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.